Ndakumva rwose urarushye ndetse uremerewe umutima, ndetse uranababaye cyane, ufite ubwihebe bwinshi, icuraburindi ryacuze, umutima wawe uragoswe, byose urareba ugasanga nta na kimwe wafata, wabuze ibyo ufata n'ibyo ureka, wabuze uko witwara, urigunze gusa, umutima wawe ufite ubukonje, ibintu byose byakubanye byinshi, isi yakubanye igikarito, urumva ntaho uri, urumva ntacyo uri cyo, urumva ntacyo ufite, urumva ibintu byose byanze. Ariko humura, humura, uyu munsi nje kukubwira nti murekure agende, murekure agende nyabusa, wongere ugire umutuzo, murekure agende wongere ugire agaciro, murekure agende kuko uri uw'igiciro, urahenze cyane, murekure agende. Murekure agende niba atabasha kubona agaciro kawe, niba kubaho atagufite byamworohera, wowe ni gute byagukomerera? Murekure agende. Urukundo ni magirirane, nukunda umuntu ukamwimariramo wese, ukabona ntacyo bimubwiye, nta bwoba bwo kugutakaza afite, ukabona ntacyo ahomba, uzamenye ko rwose waba warabeshywe. Ariko uyu munsi nje kukubwira nti murekure agende, murekure agende, niba atakuvuga neza udahari, niba atakurerera abana, niba atakuburanira nkawe, niba atahagarara mu cyuho, niba atakuvugira udahari, uwo muntu murekure agende, murekure agende, amahoro yawe arahenze, umutima wawe ni uw'igiciro, ukwiriye kubona ibyiza, ukwiriye kubona ibyiza byose, nta muntu n'umwe wo kukubuza amahoro yawe. Nongere nkubwire nti murekure agende, murekure agende, niba nta koro, niba nta mesaje, niba atakishaka kumenya uko umerewe, niba murekure agende. Wikomeza kumwandikira, wikomeza kumutelefona, wikomeza kumuhamagara, wikomeza kumubaririza, wikomeza kumutaha umwanya, murekure agende, murekure agende, kuko uri uw'agaciro, ab'agaciro bazakumenya maze baguhe agaciro. Murekure agende, murekure agende, urukundo si rumwe bigengesera kugira ngo badakoma rutenderi. Urukundo ni urujya inama, urukundo ni uruhangayikirana, urukundo ni urushaka kumenya, urukundo ni uruhora rwiga, ni uruhora rushaka kumenya ngo ese umukunzi wanjye akunda iki? Ese yifuza iki? Murekure agende. Rekura uyu muntu uhora akubwira inkuru z'incamugongo, uhora akubwira inkuru zimeze nk'uburozi, zikangiriza umutima wawe, zikakubabaza uko ubyutse, wakanguka ukazikangukiraho, kandi nyabusa abazikubwira aseka, nyamara disi abakumunga. Uyu nawe murekure agende, murekure agende, wa muntu udashobora kukugira inama, inama imwe yubaka, inama y'iterambere, inama igusangisha Imana, inama izatuma uvamo umuntu muzima, uwo nawe murekure agende. Murekure agende kuko ntacyo akumariye, ahubwo ni uwo kugusenya, yarangiza akagusandaza. Murekure agende. Rekura uwo muntu uhora akubwira abandi, ahora abakunengera, ahora abakugayira, ahora avuga nabi bagenzi be, uwo nawe murekure agende, kubera ko uwo nguwo nawe iyo umaze kumutera umugongo, nyabusa nawe arakuvuga, uwo nawe murekure agende. Murekure agende ntabwo ari inshuti, uwo nguwo ni gateranya, ni gatanyamiryango, aba akwishushanyaho, akwereka ko ari umuntu mwiza, ariko nyabusa ni ikimungu, uwo nawe murekure agende. Murekure agende, wa muntu ugezaho umushinga, ukamubwira ko hari ikigukirigita, ko wifuza gushyira mu bikorwa, ukamukingurira umutima wawe, ukamumenera amabanga, yarangiza mu ijambo rimwe Ati ibyo se bizashoboka? Ubwo akaba aguciye intege ga, uwo nawe murekure agende. Murekure agende kuko nta cyiza agushakira. Arareba gupfundikanya kwawe, agasanga ejo kwabyara ikintu, akavuga ati reka mbitange nta kiraba, kandi disi akakwihishamo, akakumvisha ko ari inshuti yawe, ariko afite urwango iyo ngiyo, afite ishyari rimumunga, afite ubwanzi burenze, atakwifuriza icyiza, n'igitekerezo cyawe akakirwanya kugira ngo ejo udatera agatambwe. Murekure agende. Murekure agende nubwo wari uzi ko agukunda, murekure agende nubwo we wari umuzi, murekure agende nubwo wamubikije amabanga menshi, yewe ukaba utinya ko amwe azanayamena, ariko murekure agende. Murekure agende, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo nawe ucike iyo minyururu, ucike iyo minyururu yose yari iguhambiriye ituma utagenda, ituma udatera imbere. Ibyo byose birekure bigende. Murekure agende wa muntu udashobora kugutoza gusenga, ahubwo akakwigisha kunywa amayoga, akagutoza inzira mbi zose, akagutoza gushira isoni, ntukibe wa wundi wari we kera. Uwo nawe murekure agende. Murekure agende umuntu utakwigisha gukora, ahubwo akakwigisha kurya amafaranga, akakwigisha uko bayaketa, aho kugira ngo akwigishe kuyakorera, akaguhisha disi ibanga uko bayabona n'uko bayashaka. Uwo nawe murekure agende, nta nshuti murimo, murekure agende. Rekura uwo muntu ugutoza ubushinzi, akagutoza gushira isoni, akagutoza kutiyubaha, akagutoza bibi byose, akagutoza ibibi byose. Murekure agende. Murekure agende uwo mujyanama mubi ukubwira gushira isoni iwawe, ab'iwawe ntibashyire amaraso ku mubiri, ukabahagarika ijoro ryose, ukababuza gusinzira, ugatuma badatekana, ngo yewe warisobanukiwe, ngo ugomba kwiyitaho no kwikunda, ngo ibyo ngibyo nibyo by'abagore b'ubu. Murekure agende. Murekure agende ntaho yakugeza, murekure agende aragusenya, murekure agende, murekure agende, natagutoza kuba muzima, natagutoza kuba mwiza, natakugirira inama zikubaka, uwo nawe murekure agende. Murekure agende niyo yaba ari umuvandimwe, murekure agende niyo yaba ari umubyeyi, murekure agende niyo yaba ari inkoramutima, murekure agende niyo yaba ari umuturanyi, murekure agende aho mwaba muhurira hose, ariko ukabona atakubaka ngo ejo hazaza uzavemo umugabo, uzavemo umunyamakenga, uwo nawe murekure agende. Murekure agende kuko urahenze, murekure agende. Niba ubona mutari mu rugendo rumwe, imigambi yanyu akaba atari imwe, ururimi muvuga rukaba rutari rumwe, intego mufite zikaba zitari zimwe, uwo nawe murekure agende. Murekure agende rega, ntacyo yagufasha ndakubwiye, murekure agende. Niba imyumvire yawe atari yo ye, niba uko wiyumva atari kwa kubona, murekure agende. Murekure agende. Uwo si umuntu wo kwizerwa, murekure agende. Niba kwigisha gushira isoni bisubiyemo, murekure agende, murekure agende. Niba umuhangayikira ntaguhangayikire, niba umutega amatwi ntagutega amatwi, niba ashaka kukubuza amahoro yawe, umutima wawe urahenze, ntihakagire ikiwubangamira, ntihakagire ikiwubuza amahwemo, ntihakagire umuntu ushaka kugufata mu nkokora ngo aguhambirire hamwe, akumvishe ko udashoboye cyangwa udashobotse, uwo nawe murekure agende. Murekure agende nubwo bikugoye, nubwo wumva bizumvikanwa nabi, nubwo wumva bizagutwara iminsi, nubwo wari waramubikije ibyawe, nubwo wari waramutanzeho ibyawe, nubwo wari waramuhaye umwanya wawe, utaretse n'umutima wawe, ariko murekure agende. Murekure agende uyu munsi, murekure agende ubohoke, murekure agende utekereze ibyawe, murekure agende wigenge, murekure agende ube wowe, murekure agende utsinde ingamba, murekure. Murekure agende, murekure agende utangire ubundi buzima, murekure agende ube wowe mushyashya, murekure agende wa muntu wigeze kukubabaza, murekure agende wagutaye bikomeye, uwo nawe murekure agende, murekure agende ubeho ubuzima bwawe bwiza. Wa muntu wigeze agutaba mu nama, wa muntu wakuvugirije induru, wa muntu wavumbuye ko akubeshya, wa muntu ukuryarya ubizi, murekure agende, murekure agende wigira ubwoba. Ndabizi rwose urababaye, uribaza uko bizamera utakimufite, ariko sobanukirwa nuko ubuzima bwawe buhenze, agaciro kawe karahenze. Murekure agende ube wowe, murekure agende utangire ibishyashya, murekure agende wiyubake bushya, murekure, murekure agende, murekure agende wongere ube wowe, murekure agende ugire ubwisanzure, murekure agende ukora ibyo utekereza, murekure agende ugire umudendezo, murekure agende, murekure agende uwo nta nshuti murimo, murekure agende, rekura umuntu udafite ubwoba bwo kugutakaza, murekure agende, uri uw'agaciro kenshi, uri uw'agaciro kenshi, murekure agende abe wowe, murekure agende ube wowe, murekure agende wisanzure, murekure agende ukora ibyo ukunda, murekure agende. Ngize nti murekure agende.